Urumva ya iteremunse yarayitwa mbita mbona ni yacu yarayite harimo ni gikoma ni gikoma byose yarabitwaye harimo teremunse harimo ni gikoma iyo mu buri gikoma mwari kunyica umushyoshwa kuki utagicunga ibintu byaho nari ninje ngiye kwambika umwana pampa njewe nyihagera numva induru ese boss nayo umvishe wowe nje nari ndamye mu mundi boss genze nzica umuntu hano ubore genze akatumurije si burundu ahitatu kuko buri era iteremunse bise nyibona mbanani yacu gisambo cyo kirenga zam ndakongera mu 2020 sawa bose tunga neza cyane bose giye kuko nubundi nabicunze neza bose nabicunze dore ngiye turayiga sawa merci ariko bose cyoze no fite rwose ndakongeza nk'umwe sibyo cyucunga ibintu bya madam kuko madam yabaze ikintu ubusanga bibaye ntambara bwe bwa kasakuza cyucunga ibyo byo ndakuturavuga kunyongerera kandi kano ari ako kazi mba ndikugakora neza nzamusaba nzaba akora neza sawa ntuka mu bitumuro ara pose boss uziko warumenye umutwe sawa urumva sawa ndakwiyemeje kimenyeje bacyanacha ke pe no ni akora rwose umva Dau un teț, să ne teț, să faci. Că ne sure mungangiani. Zamu! Zamu! Ui, mă ușa! N-are mi-i tăpje. Are cu
ibintu ukora ubona abanje kubitekerezaho neza cyangwa ibintu ukora ubikora ubutse igihe cyose n'ibikize mamaje ubwize uko ni nakoze ujya koshyengera amashyushya ngo nagwereze ibikoma umuntu nkawe koko kuvuga ubwiye so ubujunge ngo ibintu bimeze gutya ndashonje cyangwa bigende gutya byarakunaniye ako diva wanyunyoza mu byirukana nitashiri kubize no kuvakira kwa umugore wanjye umva zahinduye imirishyo uri kunyumva hariya ni hariya naho ni hano turi kumvikana so wikihagararaho kugira so uko bimeze niba ari ibyo kurya cyangwa ibyo kunywa humura ntibenda kubikwishyuza kuko ntago wasaba umuntu uri kunyumva kubyo muri kuma nawe koko yewe nanze kujya gushukanya n'amushyushya muri kumushuka ntago mbishaka no kwica akazi kuri we kumvikana nzicwa ninza ndee nabwe ngo bikire so uje kuba nakwakaza igihe harakazi nakuhaye kuba narakuzanye ngo ntabwo bihuriye kwa mubyo bwo kujya gushaka ubuzima rero kura mu mutwe so buje nubona agiye ubimubwire ibindi ntabwo bindeba nge sinye ushaka kujya kukoshura mukobwa kandi kuri reka mubwire sibyo wanjye uri gaba ko kubizi ko bari umugore wanjye ibyo ntaho bihuriye uri kunyumva atazana cyumva aho nta hantu hatubwiriye kuburyo nzari zanyicira muri ibyo ni kugura ntabwo uri kubyumva gira sobuja uri kunyuma ntabwo baza gukata amafaranga y'ibiryo ntabwo baza gukata amafaranga y'ibyo kunywa ngo mubwire uko ibintu bimeze bajya kugabura utarize kujya kutwana n'uriya mukobwa simbi subiremo subira mu kazi kawe ufite umutima mubi pe usigaye ufite umutima mubi pe agahinda k'inkoko kamenywa n'inkike yatoyemo shaka uru rugo sura ibintu nkoreye ambwira nabi kuri